Hallelujah. Yes, ashimwe. Amen. Say amen. Amen. Yeah, dushimye Imana mu rugo rwacu. Uwiteka ahabwa icyubahiro. Turanezerewe muri uyu mugoroba kuko ni umunsi mwiza Imana yaturemeye. Tuwishimire, tuwunezerwemo niko Dawudi yavuze. Mu bisanzwe mu rugo rwacu tugira amateraniro. Twe nizera ko itorero ritangirira mu rugo. Ubwiyo mpamvu hamwe n'abakozi b'Imana inshuti zanjye uyu munsi tunejejwe no kuramya Imana duhimbaza Imana yaturemye ituremera imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo muri iyo mirimo harimo kuyihimbaza kuyihesha icyubahiro kukuyiririmbira amen ya nitwa Kabera Simon Imana yampaye umugisha impurugo Madamu ntawe uharani mu kazi ariko ndi kumwe na imfura yanjye Sami Shuti akaba n'umucuranzi wa piano hanyuma ndi kumwe na Mugisha Jesse ndi kumwe na Gideon abo bose ni abakozi b'Imana ni inshuti zanjye cyane n'umugisha buri wese afite impano yiwe kubabona gutya kandi love you guys hanyuma tugiye kuramya Imana duhimbaza Imana nk'uko bisanzwe umuyobozi wacu andi we worship leader muri uru rugo ni Sami hanyuma Gideon akaba ari ushinzwe discipline hano mu rugo uyu nguyu akaba ari ushinzwe amasengesho rero ngendera mu ijambo rimbo rivuga ngo jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka nyuma y'imirimo yo mu isi nyuma y'ubuzima busanzwe umuntu asanga itorero mu rugo ugasanga igihugu mu rugo kuko igihugu gitangirira mu muryango itorero rigatangirira mu muryango rero tunezejwe n'Imana mu rugo rwacu amen tujye kuririmba ko cyane cyane flow turayihasami nezezwa n'impano Imana yamuhaye hanyuma ndibaza ko ari bubahisha umugisha amen nishimiye ko data watwese yandikishije by'urukundo rwe mu byizima yabuze byose nakiruti kikoye sankunda nishimiye ko yesankunda arankunda arankunda nishimiye ko yesankunda nubwo nakwiriye kandi iyo nyobye nkamushavuza nareka kunkunda nakwiriye kandi kinsubizaho Yesayi cyane n'ukw'urukundo rwe nishimiye ko yesankunda arankunda arankunda nishimiye ko yesankunda nubwo nakwiriye ninde ubwiza bwe bwo mu ijuru zajya ndirimba iteka ryose nzajya mubaza ndirimba nyandi Yesu niki cyakumbundishije nishimiye ko yesankunda arankunda arankunda nishimiye ko yesankunda nubwo nta
kwiriye kandi urukundo nirwo rwazanye Yesu kucunguza urupfu rubi kukwa rankunda ndabizi neza nanjye ndamukunda ndamushima nishimiye ko Yesu ankunda arankunda arankunda nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye Sangunda, arangunda, arangunda, nishimiye kuye sangunda.